Yes, nshuti bakozi bangufashe TV, rero ubu uyu munyeshuri ari mu kizamini, ariko tugiye kureba ibyatuma umunyeshuri atsindwa. Urabona iyi ni circulation, ari kugenda azamuka, bamuhamagara, bamuhagarika, bamuhamagara, bamuhagarika muri circulation. Aha bajya kumubwira rero ati nazamura amaboko, arakuramo vitesse ya nyuma, azamura amaboko. Aho ngaho rero circulation yaba ayitsinze. Tugeze mu ikona. Ikona aba agomba kurinyuramo neza, akata mwari amakona, nta kona ahutaje, nta na rimwe agonze, akaza kugaruka nanone, akongera agasubiramo, akarinyuramo nta kona na rimwe agize gute, ahutaje, cyangwa se wenda ngo ahagarare mu makona hagati. Rero iki ni ikizamini cya kabiri, dore icya gatatu ni démarrage. Ubu bagiye gutera démarrage, iramunaniye.